telefone rero tugiye gukora yapfuye ikirahuri. Urareba batiri irimo twayakije, iri kwaka ariko akantu gatoya cyane hariya mu nguni kuko ikirahuri cyaramenetse. So tugiye kugihindura dushyiremo ikindi, niryo somo ry'uyu munsi. Iki gishya tugiye gushyiramo tugiye gukoresha ibikoresho byacu dusanganywe, mumaze kubimenyera. Niba utarabisobanukirwa ujye mu ishuri rya mbere uhigirwe ibikoresho na ubihigire. So ibyo ni byo tugiye kwifashisha, noneho dukureho iki kirahuri dushyireho ikindi. Mu byerekeye no gukureho ikirahuri ushyireho ikindi, hari ibyo ugomba kwitaho. Ugomba kumenya ko ikirahuri kigira nimero, nibwo bugari bwacyo, aricyo usanga gifite 16, usanga gifite 20, ikindi 17, icya 32 n'icya 36. Izo zose ni telefone ntoya. Iki rero turiho ni 16. Ku 16 bwa mbere haba hari akaguru, reka tubyite ngo ni amaguru y'ikirahuri. Haba hari akaguru kanditseho rimwe, no kuri telefone handitse rimwe. Akaba aho amaguru arangira handitse 16, naho screen irangira naho handitse 16. Bivuze ngo aho kuri rimwe hagomba guhura no kuri rimwe, 16 agahura no kuri 16. Iyo murabireba aha hari umubare wanditse ngo 16, kandi aha ngaha umubare wanditse ngo rimwe, iyo rimwe ngiyo gatandatu. Bivuze ngo iki kirahuri kigizwe n'ariya amaguru nangwa se iriya mezi ya screen 16. Ubwo nimero, ubwo turi tufite nimero 16. So kugishyiraho rero nuko turagishyiraho, ariko dukurikije yuko iriya rimwe igiye guhura n'ahanditse rimwe kuri telefone, ku gitanda cya telefone, ndetse n'ahanditse 16 bahure n'ahanditse 16. Ubanza ugafatisha akaguru ku ruhande kugira ngo bize kuba biringaniye, ndetse nako hirya kuko biba bisaba ngo aya maguru nubwo ureba ari buto we buringaniye neza he kugira akashya hagati, ahubwo buri kamwe kabe karinganiye n'akandi. Bisaba ufite umuriro mwinshi rero uhagije. Uko niko bikorwa. Reka tuzuminge turebe, murareba kararinganiye rwose. Nta kasudire na gake kagiye hagati ngo kabihuze, kuko bihuye ntabwo byaka. Bisaba ngo we butandukanye buriho neza. Bamaze kubimenyera ni ibintu byoroshye cyane. So tagira ngo mureba tubikoze mu kanya gato nk'uko guhumbya telefone irakize. Dukuye ikirahuri iki ngiki gishaje cyamenetse, dushyizeho igishya mu byirebera.